umwuka abwira Filipo ati sanga ririya gare ujyane naryo. Filipo arirukanka yumva asoma igitabo cy'umuhanuzi Yesaya, aramubaza ati ibyo usoma ibyo urabyumva? Ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro, kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose. Niho uzahirwa mu nzira zawe, ukabashishwa byose. Nk'uko inkone mu igare yasomaga ibyanditswe itabyumva, maze umwuka akohereza Filipo ngo ajyane nayo ayisobanurire, kandi nk'uko Imana yihanangirije Yosuwa guhora yibwira ibyanditse mu gitabo cy'amategeko, niko natwe dukwiriye gushishikarira gusoma Bibiliya buri munsi. Gusoma ibitabo by'amateka, amahame, imyizere ndetse n'imihango by'idini ryawe bizakugira umunyedini mwiza, ariko gushishikarira gusoma Bibiliya bizakugira umukristo mwiza. Iki ni ikiganiro Isaha yanjye nawe. Uzajya ugikurikira kuri Zaburi nshya. Nongeye kugusuhuza wowe ukurikiye Zaburi nshya muri kano kanya. Amahoro y'Imana n'abane nawe, kandi turagushimiye kuko wahisemo kuza gukurikira Zaburi nshya uyu munsi. Nkuko wabyumvishe mu kirango cy'iki kiganiro, ni isaha yanjye nawe, umwanya mwiza wo kwegerana n'Imana, umwanya mwiza. Njya nkunda abapadiri baravuga ngo imitima yanyu niho gukira iby'ijuru. Ni umwanya mwiza dufata kwa ngo imitima yacu ihugukira ibintu by'ijuru, tuve mu byo twari turimo, wiriwe mu kazi se, wiriwe mu bindi warurwaye se. Uyu ni umwanya mwiza wo kongera gutekereza noneho ku bugingo bwawe. Umubiri urwaye ahari wakuryaga, ariko uyu ni umwanya mwiza wo kongera gutekereza ku Mana, wo kongera kuganira n'Imana, tukayinginga ikoroka ikabana natwe. Ntabwo nigenge no mu kiganiro, kandi nitwe Pamphile nkuko tumaze kumenyera abantu tubanye igihe twatangira iki gitabo cy'itangiriro. Ndi kumwe n'umufasha Imana yampaye, najya ngo musabe nawe yadusohoze yibwira dukurikiye, ubundi ndagaruka nsenga tutangire. Tabasuje mu izina rya Yesu. Amazina ni Liliane Kariza. Imana iduhanuje. Yego, nawe ngo ikaze muri kino kiganiro, kandi warakoze kugira ngo dufatanye runo rugendo. Ntabwo ari ikintu cyoroshye guhora mu maso y'abantu, ni ibintu bisaba imbaraga. Udukurikiye ntabwo ashaka gupfa kubyumva gutyo, ni ibintu bisaba ko dusenga cyane, ariko kandi nawe udukurikiye turagusaba ujye uduha inkunga y'amasengesho bya buri munsi, kugira ngo umwuka wera dushoboze, aduhe n'uburyo. Ntabwo ari ikintu gita cyihuta gutyo ngo video yaje yakozwe abantu bicaye hano birakunda. Haba hakozwe byinshi, niyo mpamvu tuba twinginga ngo udufashe, uduheke nkuko usanzwe uheka abandi bakozi b'Imana mu buryo butandukanye, natwe ntukatwibagirwe. Mana, mu izina rya Yesu ndagushimiye kuko twemere kongera kugaruka muri uyu mwanya w'isaha yanjye nawe. Wonyeye kuturarika kuko mbizi neza ko bidashoboka rwose ko wateranyiriza abantu bawe ubusa, ahubwo ubateranya ushaka kugira icyo uvugana nabo. Natwe turakwinginze uvugane n'imitima yacu, turayiguhaye kugira ngo utuyobore. Turinginga kugira ngo umwuka wera dusobanurire. Ngaho nshoboza nkanjye uyoboye iki kiganiro cy'aka kanya, ushoboze Mama Sharma ugiye kudufasha gusoma ijambo ryawe, kandi ushoboze n'umuntu udukurikiye. Imana, ndasenze kugira ngo imitima y'abatwumva natwe ubwacu ihinduke imbibe nziza. Mana, ihinduke bwa butaka bwiza bumwe bibamo imbuto, aryo jambo ryawe rikera imbuto zimwe 100 izindi 100 gutyo gutyo. Urakoze kukumvisha gusenga no kunyura kwacu, bisabye Imana mu izina rya Yesu, amen. Reka twihuse turacyari mu gice mu gitabo cy'itangiriro, igice cyaho cya 39. Umutwe w'amagambo uvuga ngo nyirabuja wa Yosefu amwoshya gusambana nawe aranga. Yosefu bamujyana muri Egiputa. Potifari umunyegiputa, umutware wa Farawo watwaraga abamurinda, amugura n'Abishimayeli bamuzanyeyo. Uwiteka aba kumwe na Yosefu, agira ukuboko kwiza, aba mu nzu ya shebuja umunyegiputa. Shebuja abona yuko Uwiteka ari kumwe nawe, kandi ko Uwiteka yamuhaye kugira ukuboko kwiza ku cyo akoze cyose. Yosefu amugiraho umugisha, aba ari we akorera ubwe, amugira igisonga cy'urugo rwe rwose, amubitsa ibyo atunze byose. Uhereye igihe yamugiriye igisonga cy'urugo rwe n'ibintu bye byose, Uwiteka aha umugisha urugo rw'uwo munyegiputa ku bwa Yosefu. Umugisha w'Uwiteka uba ku byo atunze byose, ibyo mu rugo n'ibyo mu murima no mu gasozi. Abitsa Yosefu ibyo atunze byose, mu byo amubikije ntiyagira ikindi agenzura keretse kwita ku byo yajyaga arya.
Yosefu yari mwiza wese, afite mu maso heza. Hanyuma y'ibyo nyirabuja abenguka Yosefu, aramubwira ati turyamane. Maze ariyangira abwira nyirabuja ati dore databuja ntagenzura ibyo mubikiye byo mu rugo, ndetse ambikije ibyo atunze byose. Muri uru rugo ntawe urundutamo, kandi ntacyo yasize ngo akinyime keretse wowe, kuko uri umugore we. None nabasha ne gukora icyaha gikomeye gityo ngacumura ku Mana? Akajya abibwira Yosefu ko bukeye ntamwumvire ngo aryamane nawe cyangwa abane nawe. Bukeye yinjira mu nzu gukora umurimo we, ari nta bandi bagabo bo mu nzu barimo. Uwo mugore afata umwenda we aramubwira ati turyamane. Amusigira umwenda we, arahunga arasohoka. Abonye yuko amusigiye umwenda we, agahunga agasohoka, ahamagara abagabo bo mu nzu ye, arababwira ati dore yatuzaniye umuheburayo wo kudusekana agasuzuguro. Yanyegereye ngo aryamane nanjye, ntabarisha ijwi rirenga, maze yumvishe nteye hejuru ntabaje, asiga umwenda w'iruhande rwanjye, arahunga arasohoka. Nyirabuja arega Yosefu, bamushyira mu nzu y'imbohe. Agumisha uwo mwenda iruhande rwe, ageza aho shebuja wa Yosefu yatahiye, maze amubwira amagambo amwe nayo ati wa mugurano wawe w'umuheburayo watuzaniye yanyiyegereje ngo ansuzugure, nanjye nteye hejuru ntabaje, asiga umwenda w'iruhande rwanjye, arahunga arasohoka. Shebuja yumvise amagambo umugore we amubwiye, ati uku niko umugurano wawe yangiriye. Uburakari bwe burakongezwa. Shebuja wa Yosefu aramujyana, amushyira mu nzu y'imbohe, bakingiranamo imbohe z'umwami, aba muri iyo nzu y'imbohe. Ariko Uwiteka aba kumwe na Yosefu, amugirira neza, amuha kugira umugisha ku murinzi w'iyo nzu y'imbohe. Uwo murinzi arindisha Yosefu imbohe zose zari muri ya nzu y'imbohe. Ibyo bakoreragamo byose niwe wabikoreshaga. Umurinzi w'inzu y'imbohe ntiyagiraga ikintu agenzura mu byo yamurindishije, kuko Uwiteka yari kumwe nawe, kandi ibyo yakoraga Uwiteka yamuhaga kubikoresha ukuboko kwiza. 40 Yosefu asobanura inzozi z'abatware ba Farawo. Hanyuma y'ibyo umuhereza wa vino w'umwami wa Egiputa n'umuvuzi w'imitsima ye barakaza shebuja umwami wa Egiputa. Farawo arakarira abo batware be bombi, umutware w'abahereza vino n'umutware w'abavuzi b'imitsima, abarindishiriza mu nzu y'imbohe iri mu rugo rw'umutware w'abamurinda, aho Yosefu yakingiraniwe. Umutware w'abarinda umwami abarindisha Yosefu ngo ajye abakorera. Bamara igihe bari mu nzu y'imbohe. Umuhereza wa vino w'umwami wa Egiputa n'umuvuzi w'imitsima ye bakingiraniwe muri ya nzu y'imbohe, bombi barotera ijoro rimwe inzozi zicishije ukubiri, zigasobanurwa ukubiri. Yosefu mu gitondo yinjira aho bari, asanga bababaye. Abaza ba batware ba Farawo bakingiraniwe hamwe nawe mu nzu ya shebuja wa Yosefu ati niki gitumye mugaragaza umubabaro mutyo uyu munsi? Baramusubiza bati nuko twarose inzozi, kandi akaba ari ntawe ubasha kuzidusobanurira. Yosefu arababaza ati gusobanura si uko Imana se? Ndabinginze nimuzindotorere. Umuhereza wa vino mukuru arotorera Yosefu inzozi ze ati narose ngo umuzabibu wari imbere yanjye, kandi wari ufite amashami 3, mbona usa n'umfunditse uburabo burabya, amasere yawo arahisha. Igikombe cya Farawo nari ngifite mu ntoki, nenda izo nzabibu nzikamurira muri cyo, ngihereza Farawo. Yosefu aramubwira ati uku niko zisobanurwa, iya amashami 3 ni iminsi 3, iminsi 3 itarashira Farawo azakuzamura, ashyira umutwe wawe ejuru, agusubize mu butware bwawe, ubone guhereza Farawo igikombe nk'uko wahoze ukora kera uri umuhereza we wa vino. Maze uzanyibuke ubwo uzabona ibyiza, uzangirire neza, ndakwinginze uzamvuge kuri Farawo, unkuze muri iyi nzu. Ni ukuri koko banyibye mu gihugu cy'Abaheburayo, nino naho bankize muri iyi nzu y'imbohe, nta cyaha nkoze. Wa muvuzi w'imitsima mukuru yumvise yuko amusobanurira ibyiza, abwira Yosefu ati nanjye narose nikoreye ibyibo 3 by'imitsima yera,
kandi ikibo cyo hejuru y'ibindi cyarimo imitsima yokeje y'uburyo bwose. Nshyira Farawo ibisiga biyindira ku mutwe iri mu kibo. Yozefu aramusubiza ati, uku niko zisobanurwa. Ibyo byibo bitatu ni iminsi itatu. Iminsi itatu itarashira, Farawo azashyira hejuru umutwe wawe, awugukuyeho akumanike ku giti, ibisiga bizakuriraho inyama yawe. Ku munsi wa gatatu niwo munsi wo kwibutsa kuvuka kwa Farawo. Ategekeshereza abagaragu be bose ibyo kurya, ashyira hejuru hagati y'abagaragu b'umutwe w'umuhereza wa vino mukuru n'umuvuzi w'imitsima mukuru. Asubiza umuhereza wa vino mukuru mu buhereza bwe, ahereza Farawo igikombe, maze amanika umuvuzi w'imitsima mukuru nk'uko Yozefu yasobanuriye inzozi zabo. Ariko wa muhereza wa vino mukuru ntiyibuka Yozefu, ahubwo aramwibagirwa. 41. Yozefu asobanura inzozi za Farawo. Imyaka 2 ishize, Farawo arota ahagaze iruhande rw'uruzi. Mu ruzi havamo inkandwi z'igikundiro zibyibushye zirishiriza mu mifunzo. Izindi nkandwi z'umwaku zinanutse zirazikurikira, ziva mu ruzi zihagararana na za zindi ku nkombe y'uruzi. Za nka z'umwaku zinanutse zirya za zindi z'igikundiro zibyibushye uko ari ndwi. Farawo aribambura, arongera aribikira, arota inzozi za kabiri ngo amahundo 7 ahunze meza ameze ku giti kimwe, maze andi mahundo 7 y'iminambe yumishijwe n'umuyaga uva iburasirazuba akurikiraho aramera. Ayo mahundo y'iminambe amira ya mahundo ahunze atsibaze uko ari 7. Farawo aribambura, amenya yuko ari inzozi. Mu gitondo ahagarika umutima, ahamagaza abakonikoni ba Egiputa bose n'abanyabwenge baho bose. Farawo abarotorera inzozi ze, ntihagira ubasha kuzisobanurira Farawo. Maze umuhereza wa vino mukuru abwira Farawo ati, uyu munsi ndakwibutsa ibyaha byanjye. Farawo yarakariye abagaragu be, andindishiriza mu nzu y'umutware w'abamurinda, njye n'umuvuzi w'imitsima mukuru. Turotera ijoro rimwe inzozi twembi. Turota inzozi zisobanurwa ukubiri. Twari kumwe n'umuhungu w'umuheburayo, umugurano w'umutware w'abakurinda. Tumurotorera inzozi zacu, arazidusobanurira. Asobanurira umuntu wese nk'uko inzozi ze ziri, kandi uko yabidusobanuriye niko byasohoye. Farawo yansubije ku butware bwanjye, wa wundi aramumanika. Maze Farawo ahamagaza Yozefu, bamuhubura mu nzu y'imbohe, ariyogoshesha, yambara indi myenda, yinjira aho Farawo ari. Farawo abwira Yozefu ati, narose, none ntawe ushobora kuzisobanura. Numvise bavuga yuko ubasha gusobanura inzozi bakurotoreye. Yozefu asubiza Farawo ati, sinjye, Imana niri busubize Farawo amagambo y'amahoro. Farawo abwira Yozefu ati, narose mpagaze ku nkombe y'uruzi, havamo inkandwi zibyibushye z'igikundiro zirishiriza mu mifunzo, maze zikurikirwa n'izindi nkandwi zizamuka zonze ari umwaku zinanutse cyane. Sinari nabona inkambi nk'izo mu gihugu cya Egiputa hose. Izo nka zinanutse z'umwaku zirya za nka zibyibushye zabanje uko ari ndwi. Zimaze kuzirya, ntiwamenya yuko ziriye, ziguma kuba umwaku nk'ubwa mbere. Nuko ndakanguka, kandi ndota ngo amahundo 7 atsibaze meza ameze ku giti kimwe, maze andi mahundo 7 yumye y'iminambe yumishijwe n'umuyaga uva iburasirazuba akurikiraho aramera. Ayo mahundo y'iminambe amira ya mahundo meza uko ari 7. Nzirotorera abakonikoni, ntihagira ubasha kuzinsobanurira. Yozefu abwira Farawo ati, inzozi za Farawo ni zimwe. Ibyo Imana igiye gukora yabibwiye Farawo. Za nkandwi nziza ni imyaka 7, na ya mahundo 7 meza ni imyaka 7. Inzozi ni zimwe. Na za nka zinanutse z'umwaku zazikurikiye ni imyaka 7, na ya mahundo 7 y'imishishi yumishijwe n'umuyaga uva iburasirazuba nayo ni imyaka 7. Izaba imyaka 7 y'inzara. Icyo nicyo nabwiye Farawo nti, ibyo Imana igiye gukora yabibwiye Farawo. Hazaza imyaka 7 y'uburumbuke bwinshi mu gihugu cya Egiputa cyose, hanyuma hazakurikiraho imyaka 7 y'inzara.
ubwo burumbuke bwose bwibagirane mu gihugu cya Egiputa. Inzara izamara igihugu, uburumbuke bwe kwibukwa kubw'inzara ibukurikiye, kuko izaba nyinshi cyane. Kandi icyatumye inzozi zibonekera Farawo kabiri ni uko ibyo byakomejwe n'Imana kandi izabisohoza vuba. Nuko Farawo nashaka umuntu w'umunyabwenge w'umuhanga amuha ubutware bw'igihugu cya Egiputa. Farawo ashyireho ahunikisha igice cya 5 cy'ubutaka bwa Egiputa mu myaka y'uburumbuke uko ari 7. Bateranye ibihunikwa by'iyo myaka myiza igiye gutaha, bahunike mu midugudu imyaka y'impeke izatunga abantu, itegekwe na Farawo bayirinde. Kandi ibyo bihunikwa bizabera igihugu ibibikiwe imyaka 7 y'inzara izatera mu gihugu cya Egiputa, igihugu cye kumarwa n'inzara. Farawo yegurira Yosefu igihugu cya Egiputa. Iyo nama inezeza Farawo n'abagaragu be bose. Farawo abaza abagaragu be ati, tuzabona hehe umuntu umeze nk'uyu urimo umwuka w'Imana? Farawo abwira Yosefu ati, kuko Imana ikweretse ibyo byose, nta wundi munyabwenge w'umuhanga muhwanye. Nguhaye gutwara urugo rwanjye, kandi abantu banjye bose bazumvira icyo utegetse. Ku ntebe yanjye y'ubwami yonyine nzagusumba. Farawo abwira Yosefu ati, dore nkweguriye igihugu cya Egiputa cyose. Farawo yiyambura impeta iriho ikimenyetso yo ku rutoki rwe, ayambika Yosefu ku rutoki, amwambika imyenda y'ibitare byiza, amwambika n'umukufi w'izahabu mu ijosi, amugendeshereza mu igare rikurikira irye, bakajya bamurangana bati, nimumupfukamire. Nuko amwegurira igihugu cya Egiputa cyose. Farawo abwira Yosefu ati, njye Farawo ndahiriye ko ntawuzunamura ukuboko, ntawuzashingura ikirenge mu gihugu cya Egiputa cyose utabyemeye. Farawo ahimba Yosefu Safunatipaneya, amushyingira Asenati mwene Potitera, umutambyi wo mu mudugudu wa Oni. Yosefu atambagira igihugu cya Egiputa. Yosefu yari amaze imyaka 30 avutse ubwo yakoreraga Farawo. Yosefu avaho Farawo ari atambagira igihugu cya Egiputa cyose. Yosefu ahunika imyaka myinshi. Mu myaka y'uburumbuke uko ari 7, igihugu kirera gisenyukamo imyaka. Ahunikisha ibihunikwa byose byo mu gihugu cya Egiputa uko iyo myaka 7 ingana, abihunika mu midugudu. Imyaka yo mu mirima ikikije umudugudu wose ayihunika muri wo. Yosefu ahunika imyaka y'impeke myinshi cyane ihwanye n'umusenyi wo ku nyanja, ageza aho yo yarorereye kubara kuko itabarikaga. Yosefu abyara abahungu 2 inzara itaratera, ababyarana na Senati mwene Potifera, umutambyi wo mu mudugudu wa Oni. Yosefu yita imfura ye Manase ati, nuko Imana yanyibagije umuruho wanjye wose w'inzu ya data yose. Uwa kabiri amwita Efurayimu ati, nuko Imana yanyororokeje mu gihugu naboneyemo umubabaro. Ya myaka 7 y'uburumbuke bwabaye mu gihugu cya Egiputa irashira. Imyaka 7 y'inzara itangira gutaha nk'uko Yosefu yari yarabivuze. Inzara itera mu bihugu byose, ariko mu gihugu cya Egiputa cyose bo bafite ibyo kurya. Igihugu cya Egiputa cyose kibabajwe n'inzara, batakambira Farawo ngo abahe ibyo kurya. Farawo abwira abanyegiputa bose ati, nimusange Yosefu mukore icyo abategetse. Inzara ikwira mu bihugu byose. Yosefu akingura ubuhuniko bwose, ahahisha abanyegiputa. Inzara irakomera cyane mu gihugu cya Egiputa. Abo mu bihugu byose bajya muri Egiputa kuri Yosefu guhaha imyaka y'impeke, kuko inzara yari nyinshi mu bihugu byose. Amen. Urakoze. Ni inkuru umuntu asoma nk'umuntu uzi neza icyo Imana yamuvuzeho, hanyuma akaba yumvisha ukuntu nyuma y'imibabaro myinshi Yosefu yanyuzemo, kandi ntabwo yabaye imibabaro y'umunsi umwe, ntabwo yabaye y'umwaka umwe, yabaye imibabaro y'imyaka myinshi, ariko isohozwa n'icyo Imana avuze kuri Yosefu. Igisohoje hari amagambo Imana ivuga ukabona nta cyerekezo ndetse nta n'ikimenyetso na kimwe aguha, kubera ko abantu twabayeho mu buzima
bwiringira Imana yitwa ubwenge. Ibintu byacu byose tubikorera mu mibare, ukavuga ngo iki kintu gifite ikimenyetso cy'uko cyashoboka cyangwa nticyashoboka. Ibintu by'Imana byo rero ntabwo bigendera ku bimenyetso n'imibare igaragara. Twatangiye mu gice cya 39 tubona ukuntu ngo Yosefu yari mwiza. Ikintu gisekeje, ngo Yosefu yari mwiza, byatumye nabwo ubwo bwiza bumuteza ikibazo kandi gikomeye. Duhereye ku murongo wa mbere, haravuga ngo Yosefu amujyana muri Egiputa. Potifari umunyegiputa, umutware wa Farawo watwaraga abamurinda. Urumva ni umuntu ukomeye pe, umuntu urinda umwami, ntabwo ari umuntu woroshye. Ibyabereye kuri Yosefu muri Egiputa kimwe n'ibyamubayeho mu buto bw'ari Kanani bisa n'ibyabaye ku Bisiraheli bari mu Egiputa. Ubwa mbere kumugisha w'Imana, Yosefu yageze mu mwanya w'icyubahiro kwa Potifari, nuko aza gushyirwa mu nzu y'imbohe arengana. Icyaha cye cyari uko afite igikundiro gusa kandi akaba aboneye mu ngeso. Maze hanyuma aza gushyirwa hejuru mu banyegiputa bose, afite imibereho yabo mu biganza bye, kimwe n'uko Abisirayeli nabo bakiranywe icyubahiro mu Egiputa, nk'uko tuzabibona mu gihe kiri imbere. Hirya y'aho dusomye gatoya, bakigerayo bakiriwe icyubahiro. Muribuka ko na Farawo akoresha umunsi mukuru wo kubakira kubera Yosefu. Nyuma baza gushyirwa mu bubata bukomeye. Icyaha cyabo cyonyine nuko bari bafite umugisha w'Imana wo kororoka, umugisha w'Imana wari ubariho. Maze hanyuma Imana iza kubashyira hejuru mu maso y'abanyegiputa, binyuze muri wa murimo wa Mose ku nyanja itukura, ndetse n'ibimenyetso bitangaje Imana yakoze bakiri mu Egiputa. Kuko kubwo gutinya baje gusobanukirwa ko Abisiraheli n'Imana yabo bafite ubuzima bwabo mu biganza byabo. Ndetse umwanditsi w'igitabo cy'Itangiriro yari azi ibyabaye mu nkuru z'iby'Imana na ba sekuruza babayeho. Nicyo cyatumye akoresha aya magambo yakomeje gukoresha. Izi nkuru zo kwifuzwa kwa Yosefu yifujwe na nyirabuja ni ikintu gikomeye. Ariko reka tubanze turebe ku murongo wa 6. Farawo nani Potifari yaje kwegurira Yosefu ibintu byo mu rugo byose, ibyo atunze byose. Ibi bisa neza n'ibyabaye kuri Yakobo mu gice cya 30, nkuko twabibonye ubwo Labani yamweguriraga imipumbi ye yose. Bibutse ko ibintu by'Imana n'impamvu nta gihe na kimwe wacamo udafite undi muntu cyabayeho kandi uhari muri Bibiliya. Ni nayo mpamvu no kubigisha eschatology n'urubanza rw'iteka bavuga ko tuzabona ko Imana ikiranuka mu by'ukuri, kuko uzasanga ibyagutsinze hari abandi benshi babitsinze. Uvuga uti se ko uziko koko yewe ni nge wari feke koko. Rero ibi bintu byabaye kuri Yosefu hano kumwegurira ibintu bisa nk'ibyabaye kwa Labani ubwo aragizaga umukumbi wose Yakobo ngo awurinde. Yosefu yari yeguriwe kurinda ibyo mu rugo rwa Potifari, nk'uko na nyuma yaje kwegurirwa kurinda izindi mbohe muri gereza. Bigaragara ko Yosefu mu kuvuka kwe yavukanye umwuka w'ubuyobozi. Sinzi ariko navuga byakumvikana. Igikundiro cy'ubuyobozi cyamwamyeho kubera ijambo Imana yamubwiye ko se na bene se bazamwikubita imbere. Mbibutse ko Bibiliya, impamvu ibintu byose tubisoma ntabwo nawe turaza kubibona aza kuvuga ngo Imana ni isobanura inzozi. Kuki yabivuze na Daniel yarabivuze, n'undi muntu wese werekwa muri Bibiliya bagiye bagaragaza ko bo nta bushobozi bafite bwo gusobanura inzozi. Kubera iyi mpamvu nawe wibaze, Yosefu yarose aravuga ngo inyenyeri n'ukwezi, inyenyeri 11 n'ukwezi n'izuba byanyikubise imbere. Wapfa gutora ute ko ari umugore n'umugabo n'abana be, ari so na nyoko n'abakuru babo? Nabwo nta interpretation bifite ifatika kugeza ubwo ari buze gusobanura hano ngo ayo mashami 3 ni iminsi 3 kandi hano yabonye ibyibo. Si ibyibo n'amashami ni bimwe. Ntabwo ibintu by'umwuka bisobanuzwa
ibindi bisa nabyo byabayeho. Oya, ahubwo iby'umwuka bisobanuzwa iby'umwuka bindi, niko Pawulo yandikiye Abakorinto. Nagira ngo mwinginge mwirinde gusobanuza inzozi izindi mwarose zisa nazo, uvuge ngo ubwo narose ngo amahunda 3 ngo ubwo ndahita njya kubihuza n'ibyo kwa Farawo. Oya, ntabwo ibintu by'Imana byera formule imwe. Niyo mpamvu Imana kugeza ino saha navuga ngo yananiye abantu, sinzi abantu badashobora kuyumva, kuko ivuga ikintu ivuze ikindi. Iyi myaka 7 nkuko twaje kubibona izashushanya imyaka 7 ifatika kuri kalendari y'abantu. Ariko mu by'ukuri Imana ishaka kukubwira 7 itavuze imyaka 7 ifatika kuri kalendari y'abantu, ahubwo ivuze ikindi kintu kivuga perfection, kivuga gutungana, kivuga kwera, kivuga kuba cyuzuye. Rero ni byiza bantu musobanuza inzozi, bantu musenga ngo musobanura inzozi z'abantu, mwitonde. Niba Imana itakubwiye usobanura inzozi z'umuntu, wimubeshya, mwihorere. Mubwire ko gusobanura ntabwo Imana iguhaye, kuruta kujya kugenekereza ngo uhuze ibintu n'ibindi nabyo byazagukoraho. Yosefu yasubije ijambo rikomeye cyane. Umuka Potifari aramubwiye ngo nareke baryamane, yavuze ikintu gikomeye, aravuga ngo nacumura ku Mana. Gukora icyaha icyo ari cyo cyose ni ugucumura ku Uwiteka bikomeye. Icyo kintu dukwiye kubaho mu buzima bwacu, bugatuma dutinya icyaha kuko cyatwicisha rwose, kigatuma umubiri n'ubugingo Yesu abyohereza Gehinomu. Umuka Potifari ahendahendaga Yosefu, ni ikintu gisekeje. Bibiliya iratubwiye ngo buri munsi, buri ko bukeye yarabimubwiraga, kuzageza ubwo azafata ikibazo ati ubwo nabiguhendahendeye ntubyumve, ndaje ngufate ku ngufu. Ariko uzi ko Samson nk'umunyembaraga tuzi dutinya, wica intare, ugira gute, uzi ko umugore abimubwiye 2 gusa, inshuro 2 gusa zari zagije kugira ngo Samson amere nkuko yabaye. Byaje kurangira Yosefu ajyanywe muri gereza, dosi ikomeye irakorwa nkuko twabibonye. Potifari yari umuntu ukomeye, ariko ndashima Imana kuko irindi jambo ryayo, kandi iryo jambo kurindirira muri njyewe waribwiwe, muri wewe waribwiwe. Byara kintu cyumvikana ko ubundi Potifari yakabaza gateye Yosefu, kuko icyambere Yosefu si umwegiputa, ni umugurano, ni property, ni igikoresho. Ubundi ni igikoresho cya, ni nkuko navuga ngo nanyweye ji mu gapipa ndangije nkajugunya muri puberi. Niko abagurana babaga bameze, nta gaciro babaga bafite. Ariko aramufata amufungira muri gereza. Ntabwo ari muri gereza isanzwe nk'izi zisanzwe abaturage bafungirwamo, nta nubwo yari gereza mbi muri Egiputa nkuko amateka bigaragaza. Yari gereza isanzwe iba hano, ko biri kose sinzi igihugu waba urimo, ariko nta birumvikana ko umuyobozi mukuru urinda perezida ntiyabura gereza ya hafi ahaniramo abantu bameze gutyo. Ni na mpamvu biratubwiye ngo aramufashe nawe amuha umurinzi wa gereza yaho ngaho iwe mu rugo. Izi gereza ntabwo yari yahandi, ahubwo ari nka gereza twavuga ngo ni nka gereza yo muri presidence. Sina byakumvikana kuko ndashaka kubihuza n'ubuzima bw'uyu munsi, kuko kimwe mu bintu bigora abantu no gushaka guhuza Bibiliya ukayivuga mu buryo bwa kera, umuntu uyu munsi ntayumve. Yari gereza nyine y'ibwami n'ubundi ifungirwamo abantu bakoze ibyaha biri ku rwego rwo hejuru mu bantu baba hafi aho ngaho ibwami. Hanyuma ni naho yaje guhurira n'abano bantu by'umugambi w'Imana, bararota, arazisobanura nkuko yavuze ko ataruzisobanura, ahubwo we ahari nk'igikoresho. Niryo jambo rikomeye cyane ryanshimishije muri kino gice cya 40. Aravuga ngo njyewe sinazisobanura, ariko Imana yo yazisobanura, itagara nk'igikoresho cy'Imana, kandi arazisobanura. Aza kubwira ati uzanyibuke, ntiyamwibuka kuko Imana itakwibutsa abantu ntibakwibuka. Bibutse ko niyo mpamvu tujya twumva Bibiliya ivuga ngo ijambo Uwiteka aramwibuka. Ntabwo ari uko aba yakwibagiwe, ahubwo nuko akugaruka agufitiye impuhwe n'imbabazi. Umuntu we ntiyakwibuka. Yaje gufungwa igihe kinini kuko ashobora kuba yaragiyemo akiri muto, yarakiri muri bwa busore butoya rwose bw'imyaka muri za 10 n'ingahe. Nibwo yabaye kwa Potifari. Hanyuma amaze kwigira imbere, amaze kugimbuka, ari muri cya gihe cyiza cy'umusore, yabatangiye kuba umusore mwiza ufatika. Nibwo yahuye n'iyo ntambara, arafungwa. Bano barafunguwe bamusigamo imyaka 2 nkuko twabibonye. Nyuma umwami aza kurota inzozi. Nagira ngo kwibutse ko isezerano ry'Imana baserekana ivuga ngatingatinga mu buryo bumwe, wumva ubwo mvuze ntuze kumva ubundi.
tingatinga ntikenera ko uyikorera umuhanda kugira ngo igende, ariko kandi igenda gake. Aho tingatinga wose wayibwira guca yakwikorera umuhanda izacaho. Ni nako isezerano ry'Imana rikora. Ntabwo rikenera ko barikoreye umuhanda, ryo ubwaryo rifite ubushobozi bwo kwikorera inzira rizacamo. Niba ari ibikuta rirabisenya bigasenyuka, niba ari imisozi birayiritura, niba ari ibiraro ari imigezi birayitaba ukambuka kubera isezerano. Niyo mpamvu iri muri tingatinga uba ufite umutekano. Ni nako iryo sezerano rya Yosefu ryo ryishakiye inzira rica muri bano bantu barafungwa bamenyana na Yosefu, kandi nubwo atambwibutsa ariko aragiye kuko byari umugambi w'Imana kwanga agera muri gereza ahure na Yosefu azajye kumuvugira kwa Farawo. Farawo aza kurota inzozi nazo zikomeye mu bwazo zikwiriye kwitonderwa. Izi nzozi za Farawo zo kurota ubwoko bw'inka ndetse n'umuyaga uzaza. Hari imiyaga ikunze kubaho iturutse mu burasirazuba witwa Siriko mu gice cya Palestina, ariko mu gice cya Israeli nako cya Egiputa bawita Kamsini. Uhuha uturuka mu butayu, cyane cyane ukunda kubaho mu gihe itumba riri kurangira bari kwinjira mu mpeshyi, ugatuma ibyo usanze byose kuko ubushyushye wumisha buri kintu cyose uhuye nacyo. Ku bantu bize physique murabizi ko n'imyenda twambara yumishwa n'umuyaga, ntabwo yumishwa n'izuba. Abantu benshi batekereza ko izuba ryo yumisha imyenda, ariko muri physique sibyo tugaragariza ko umuyaga ari wo wumisha imyenda. Ni nacyo kibazo rero kibaho hano muri bino bice bigira ubutayu. Iyi miyaga ihuha iva iburasirazuba nkuko nari mvuze amazina yayo, iyo uhushye ihuha cya gihe nyine imvura iri gucika, ubutaka bwose bwuzuyeho ibimera byiza. Uhuha ushyushye rero mu itangira ry'impeshyi ibintu byose ukabyumisha. Niyo mpamvu nyine byitwa impeshyi. Impeshyi yumisha ibintu byose, tukaba dusanga ibintu byose byarumye. Hanyuma iyi myaka 7 y'inzara, inzara z'igihe kirekire mu gihugu cya Egiputa ubundi ntizikunze kubaho. N'amateka uzasanga ari make cyane inzara nk'izi zari zigiye kubaho. Nacyo kintu nakubwiye ko imikorere y'Imana itangaje. Kubera Egiputa ifite uruzi rwa Nile rukomoka hano iwacu mu Rwanda, nabyo tubyishimire. Ahubwo dukwiye no gusenga Imana kugira ngo tutaba dutungisha abanyegiputa nk'abanyarwanda, twebwe inzara ikazatwica twe dufite amazi menshi gutya, bo bamenye ubwenge bwo kugira ngo bayabyaze umusaruro. Abanyegiputa kubera uruzi rwa Nile bakoze amakanalization, sinzi ko nabita mu Kinyarwanda, na irrigation. Ni uburyo bwo gufatura umugezi akawuha amashami menshi bagahinga profisa amazi yo muri Nile, kuko hirya ya Nile bundi mu buzima bwa Egiputa no butayu. Rero ntabwo bakunze kugira mu mateka ntibagira inzara ndende. Ni nacyo kintu gikomeye mukwiye kumva ku busobanuro Yosefu yahaye Farawo kwanga azabwemere. Ntabwo cyari ikintu cyoroshye ko Farawo ari bubyumve, kuko ntibyashoboka gubundi. Byasaga nk'ibidashoboka ko Egiputa yagira inzara ifite ubusobanuro nk'ubu Yosefu atanze, ariko kuko ryari jambo rivuye ku Imana. Nacyo mbwira abavuga ubutumwa bagenzi banjye, ntabwo y'Imana gutumye kuvuga, ntabwo gutumye kubemeza, ahubwo ngo ikintu babwire gusa, kumva bazumva nashaka bazanabyihorere. Uwo umurimo wawe wari uko babwira, ntabwo ari uko kwemeza. Niyo mpamvu uzasanga hari intambara tugira abavuga ubutumwa cyane cyane abanyedini tugira ngo twemeze abantu ibyo twemera. Oya, ntabwo ari Imana idutuma. Na Yosefu icyo cyari kuvuga, ntabwo cyo kwemeza Farawo, kuko umwuka wera n'ugomba kujya kumweza Farawo, kandi aramwemeza, amuha ubutware, amuha ibimenyetso bitatu bikomeye kumuhira mpeta. Niyo kashe ya presidence ya kiriya gihe. Ntabwo cyari ikintu umuntu we wese yakumva gutyo ngo agifata nk'ikintu cyoroshye. Ku murongo wa 45 twaje kubona Farawo ahita himba Yosefu izina rinagoye, Safunatipane. Ni ijambo rigoye ry'Inyegiputa, ni izina ry'Inyegiputa rigaragara ko ahawe ubwene gihugu noneho, no kugira ngo n'abandi akureho uzamukeka nk'umunyamahanga. Oya, noneho ni ikimenyetso cyerekana ko Yosefu aratuye, ahawe ubwene gihugu, ahawe uburenganzira bwose, no kugira ngo nyine agire buno budahangarwa, amushyingirira umukobwa. Uyu mukobwa yitwaga Asenati, rikaba naryo izina ry'Inyegiputa, kandi rikaba risobanura uwa net, ni nkuko wabivuga gutyo mu Kinyarwanda.
nkuko tuvuga ngo Mukamana, aha birumvikana uwa Neti cya kigirwamana cy'iwabo muri Egiputa. Rero uyu mukobwa yari yaritiriwe iki kigirwamana cy'iwabo. Uyu ise witwaga Potifera ntaho bihuriye na Potifari mu by'ukuri, we ngo tube twavuga ko uyu mukobwa bamushingiye ari uwa Potifari umwe wamufungishije, oya, ahubwo izina ryo ubwaryo ni Egiputa risobanurwa ngo uwala, nkuko navuze ngo Uwimana n'indi mana yitwaga Ra, ariko ikaba ari ikigirwamana cy'izuba muri Egiputa basengaga. Yahawe n'andi mazina menshi n'ibindi bintu bitandukanye yagiye ahabwa ageze mu Egiputa. Kugira ngo dusoze, nagira ngo nkwibutse ko nta kintu kibaho gishobora kurogoya umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Ushobora guca muri gereza ishobora kutaba gereza zino zisanzwe, ubukene bukakubera gereza, inzara ikakubera gereza, gutukwa bikakubera gereza, kutabona ibyo ushaka bikakubera gereza, wagera gereza nyinshi. Ariko ijambo ry'Imana ryo nakubwiye ngo rimeze nka tingatinga, rizishakira inzira rigeze aho Imana yavuze uzagera. Reka dusenge. Mana, mu izina rya Yesu turagushimiye. Umuntu wese usomye igice cya 38, 39, 40 ndetse na 41 by'itangiriro abona umugambi w'Imana ku buzima bw'umuntu ukuntu ukomeye, nta kintu kimwe cyabasha kubuhindura. Turagushimiye uburyo wagiriye neza Yosefu, ukarinda ijambo mwavuganye atabigizemo uruhare, ahubwo kuko umugambi wawe mwiza ugira ngo usohoze ibyo wavuganye na Abrahamu, umubwira ngo urubyaro rwawe ruzaba basukuke. Bwari uburyo. Ndagushimiye Mana, umugambi wawe ni mugari, ni muremure, ntubarirwa mu myaka isanzwe, kuko uhoraho iteka ryose. Nsengera bari kugeragezwa muri kano kanya, bari guca muri gereza, bari kwangwa n'abantu, bari kubeshyerwa nkuko muka Potifari yabeshyeye Yosefu. Mana, ndakwinginze ubarinde nkuko warinze Yosefu. Byarashoboka rwose ko Potifari amwica nkuko tuvuze akabara birangije, ariko uko warinze Yosefu abari kuri n'abari kugeragezwa bose, kandi uko wasohoje isezerano navuganye na Yosefu, nibyo koko hari neza tugirira abantu bakazibagirwa, hari ibyiza dukorera abantu bakabyibagirwa. Ndetse iki kintu kiranyibukije ko Yosefu ari gusenga amaze gusobanurira inzozi zuriya muhereza wa vino, yaravuze ikintu gikomera, basi uzanyibuke ntuzatume n'iminiramo. Hari n'abakozi bawe bamaze gucibwa intege no kubona ibyo bakora abantu batabyumva bagukorera, ahubwo bagakora abandi bagashimwa, bikaba bituma baritangiye nabo gusabiriza, batangiye guteka imitwe, abahanuzi benshi batangiye kugira abantu babaha amafaranga, babaha ibiguzi n'ibindi byinshi. Ndakwingize Mana, urengera umukumbi wawe nkuko warengeye Yosefu hano muri gereza, nabwo akagira ukuboko kwiza. Unarengera abantu bari muri gereza bakurikiye iki kiganiro mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Urakoze kumvisha gusenga no kwiga kwacu, musabye Imana mu izina rya Yesu, amen.